Yes, reka rero nongere mbasuhuze cyane mwese mukomeje kugenda mukurikira ibiganiro byacu. Tubanze tubashimire, dukomeze kugenda rwose tubashimira mwe mwakoze subscribe ndetse namwe mugiye kuyikora nonaha, cyane cyane kudeshapo kuri mwe mwese mwakoze kunzogera ku buryo rwose iyo dushizo ikiganiro mukibona mu bimbere ndetse mukanagira uruhare rukomeye cyane mu gutuma ibi biganiro byacu bigera kure. Mukora like n'iby'agaciro, turabashimiye cyane. Hanyuma kandi namwe rwose mudukurikiye, ndabanza mbibutse gukora like kuri iki kiganiro cyangwa se kuri iyi nkuru, kugira ngo dukomeze kugenda twagura umuyoboro, natwe kandi mutwemera tugenda tubagezo inkuru zikomeye cyane. Aka kanya rero n'ubundi tugiye kugaruka mu nkuru zikomeye cyane. Tugiye kugaruka no muri Kivu y'Amajyaruguru, tugaruke no muri Kivu y'Amajyepfo, aho ibintu bikomeje kugenda biba ibindi. Igisirikare cyangwa se izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa zikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko bakwigarura ibice by'ishano muri Masisi. Uyu munsi rero axe tugiye kugarukaho ntabwo bikiri hano muri axe ya Rubaya gusa, kuko no muri axe ya Kicanga naho imirwano ku mugoroba washize yari imirwano, ndetse mu kanya gato nahoze mbona Wazarendo bavuga ko rwose haba hari agace bamaze kuba bagenda bafata, ariko nyine nabonye na Kanyukane agenda bigarukaho, bituma rwose dufata rutema ikirere cyangwa se tuzamura drone twerekeza muri ibyo bice. Ariyo mpamvu ngiye kubabwira urwo izi ngabo ziri kurwana ku ruhande rwa Kinshasa zahuriye narwo hariya muri ibi bice cyangwa se hano muri axe ya Kicanga. Aharoni mu gace ka Karembe bakubitiwe izakabwana kaneye mufu kugeza ubu hano imbere yanjye, nkaba mfite n'amavideo rwose yabaguye ku rugamba. Ni rwose ngaba n'utubote disi bahatikire, ndakubwiza ukuri ibintu ntabwo byari byoroshye ahangaha. So ntangiye kugenda mbona n'amavideo rero mu by'ukuri ikintu kigaragaza ko urugamba hano rwatangiye kugenda ruhinana. Wenda kugira ngo manze mwumve ko ibyo ndimo ndababwira ari ukuri, umva iyo ni video y'ino. Hapa ni Kalembe usiku wa kuamkia leo tarehe 24 adui wamekuja wengi kabisa kwa kupona eneo ya Kalembe. Ati ahangaha turi ni mu Karembe, turi mu gitondo cyangwa se turi kuri uyu munsi wa tariki 25. Ati rero ati haduyi rwose yagerageje kugira ati donc nje nagira ngo mbasogongeze iyi ni video, nubwo nyiplayinze mukumva amajwi mu kanya tugiye kuza twinjire mu kiganiro. Impamvu video ntayibaha hano kuri YouTube nuko ari video irimo ni imirambo gusa, ibintu bimeze nabi cyane. Mbonye rero iyi video ntayibaha, ubwo rero ndavuga nti reka ngireme, reka ahubwo nze rwose mbumvishe amajwi ubundi twinjire mu kiganiro tureba mu by'ukuri uko uru rugamba rwagenze. Mu rugamba abagabo bari bashatse gufata defense ikomeye cyane strategique ya M23, ariko biza kurangira bahaguye. Byagenze bite ibyo rugamba? Ndaje mbibavire imuzini muzingo, mwe murasabwa gusa kubana nanjye mu by'ukuri mukareba gusa ko mwasubscribinza abatarabikora mukabikora, hanyuma ubundi tukazajya tubana. Turagaruka n'ubundi hano na hano muri axe ya Rubaya, naho FARDC rwose bakomeje gukubita agatoki ku kandi, bakaniye barashaka kwigarura iyi Rubaya, kugeza ubwo noneho bageze nyuma baravuga ati noneho reka ibintu byo kurwana nta gahunda ntibibaho. Bamaze kwiha igihe runaka bagiye kuba bagezehe, bamaze gufata kano gace ka Rubaya, kino kinombe cya Rubaya kigatangira gusubira mu maboko ya nyiracyo. Uyu nta wundi ni Justin Ndayishimiye. Agafaranga kateretsweho, hari umwe mu basirikare bivuga ko yaturutse Kinshasa aje kurwana hano muri za Rubaya. Uyu ngongo baramwaminiye ngo ni kasha amashokero, ndetse akaba aranafite ngo n'inshingano zikomeye cyane mu bigendanye n'umutekano wa Gisekedi. Ariko Gisekedi yavuze ati uko biri kose ahantu hasa n'ahatangiye kugenda haba nk'umuneke, harimo kugenda horoha. Ati kugira noneho tuhafatiranye hakiri kare, simbuka rwose fata rutema ikirere werekere ugende uyobore nk'uko usanzwe ubikora hano. Ati kandi mu minsi runaka ube umbwira ko afere mwamaze kugira gute, mwamaze kuyikemura. Turaje wowe naho tumwinjiro cyangwa se tubabwira ibye. Ndababwiza ukuri hano umuriro naho ukomeje kugenda waka, ndetse unagiye kwaka. Turikoza muri Sud Kivu naho hari amakuru ahavugwa, aho muri Sud Kivu biri kuvugwa nyine n'ubundi ni bitero hano muri Plaine de Ruzizi. Plaine de Ruzizi byifashe bite? Ntabwo ari Plaine de la Ruzizi bro, ntabwo ari de la Ruzizi, ni Plaine de Ruzizi. Nimana nabona abantu kwandika sengo ni Plaine de la Ruzizi. Reka da, Plaine de la Ruzizi se ibyo bibaho? Ni Plaine de Ruzizi. Hanyuma rero
iyi nkuru turaza kugenda tuyinjiramo, ntabwo ibintu byoroshye. Wabahaye amakuru yaribeshye rwose bro, yaribeshye rwose hano. Kumva ko ngo hari abahavuye ngo mugiye kuhafata, ndababwiza ukuri abasore ba Jeunesse Sultan Makenga bariye karungu. Reka manze ntumikira badutumye, murabizi nk'ibisanzwe ni umunota umwe n'amasegonda, ubundi nk'imite ngaruka twanzika n'amakuru mu buryo burambuye. Igihe tukiri gutumika, ibukane kuba nkandira kuri like kuri iki kiganiro, ubundi mutangazaji mbe nije mu kiganiro. Reka dubanze dutumikira badutumye. Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Ubu rwose biroroshye, nta mpamvu yo kwivuza ari uko warembye. Tugane tukugira inama zizewe kandi tuguhe produit z'umwimerere nziza ku buzima bwawe, zigizwe n'ibinini 80%, izindi zikozwe muri siro ndetse na powder zikomoka ku mugabane wa Aziya, mu bihugu nk'Ubushinwa, Ubuhinde ndetse na Malaysia. Produit zacu zikoreshwa mu kwivura ndetse no kwirinda indwara zose, zirimo iz'imyororokere ku bagabo n'abagore, kubura ubushake, gucika intege mu gikorwa no kutabyara, prostate, umwijima, umuvuduko w'amaraso, diabete, stroke, impyiko, umugongo, amibe, igifu, hemorrhoide n'izindi ndwara zose zananiranye. Abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika naho twahagejeje stoke, abari muri Canada, Australia, Europe ndetse na Aziya namwe dukoresha iposita ndetse na DHL mu gihe cy'iminsi 7 gusa. Imiti yamaze kubageraho. Ku bari mu Rwanda, ku Gisenyi ni ku muhanda w'Amadepo ibumoso umanukiye kwa Karaveri. I Kigali ni umuhanda uri inyuma y'isoko ujya Kigali Parents, hakurya ya restaurant yitwa Vision. Wanadusanga kandi Goma ni muri gare centrale Dogoma, hafi ya Rompoe umuryango wa kabiri aho bisi zisohokera. Turabibutsa yuko Igoma na Gisenyi twamaze kubagezaho massage kugira ngo dufashe abakeneye kinetherapy, imiti ndetse no kurwanya stress. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 99 057 Tubahaye ikaze muri Prime Health Infinity. Aha nuko twinjiye mu kiganiro cyacu cyo muri iki gicamunsi. Ubwo nizere ko mwese rwose mwamaze kwa mugenda mufyonda mu Kirundi bava mu gufyonda. Nigizere ko mwamaze gufyonda rwose kuri subscribe. Abandi mwese duhuriye hamwe muri rusange baba bamaze gukora subscribe, nizere ko mwamaze gufyonda rwose kuri like kuri iki kiganiro. Igisigaye uramutse wifuje kudutera inkunga, n'inkunga rwose yo gusharinga iki kiganiro cyangwa se kugiparitaja n'ahandi, nayo iba ikenewe cyane. Ariko niyo wenda ibyo byakunanira rwose nkagusaba gukora like ukayikora, icyo gihe rwose uzamenye ko hari itafari ushyize kuri iki kiganiro. Ndavuga iki kiganiro. So ubwo rero mu by'ukuri n'amambwa nikora like, ubundi tugende twimanukira gatanu kuri kagenzi kako, uraba ushigikiye. Donc uraba uhaye agaciro ibyo twabateguriye, kuko uraba utweretse ko wakunze ibyo twamaze kugenda dutegura. Ibyo rero biratumotiva, nta kuntu rwose bitatumotiva, kuko uba wamaze kugaragaza ko wemera ibyo twakoze. Ubundi munyarwanda aciye umugani ngo akingo ni ngakiganizwa kamushushwe ngo kamariye imbeba mu ruzitiro. Icyo uyu mugani ushatse gusobanura, ngira ngo abizi imigani rwose murabyumva. Ni kwa kuntu umuntu ashobora kwikorera ibintu, warangiza wenda wowe ugasangura ahantu bitashoboka, ukavuga utubwo na runaka yakoze biriye ngo reka nanjye mbikore, bikarangira nyine mu by'ukuri ibyo wagize ngo uriganye ntabyo ushoboye, ugasanga nyine uhasize ubuzima. Byifashe bite rero sasa? Nyuma yuko abazarendo bo kwa Mutayomba bo yakushene yabo tumaze iminsi tubagezaho, abaherutse kugira batya nyine bava muri bya bishamba imuveturira babererekera bagera muri za Gatoyi kugeza aho bashingiye ubu ngubu. Haba kuri ku Gatare nahe hose twagiye tubabwira hitwa za Gasenyi, ni Gasenyi ni Nyagasenyi. Mutwo duce nyine bari gutera buri munsi, kisha sirimo irabamotiva. Abazarendo nabo kuri axe n'ubundi yazakicanga muri za Masisi, nabo baravuga bati natwe dukeneye kugira ngo tubone motivation, twumva hari umuntu uri kutubwira ko hari icyo turi gukora, atazagira ngo turi bigwari. Hanyuma rero icyama cyitwa ndimendime niyo yashatse kugira ngo yigaragaze mu bimbere, nyuma yuko abo kwa Inyasi, abanyatura bo kwa Inyasi nabo barimo kugenda bikusanya kugira ngo nabo ngo bagire ngo tuntu bikorera yewe. Ariko nyine ntekereza ko ibyabaye kuri ndimendime biraza gutuma mu by'ukuri donc biraza gutuma n'ababitekerezaga bagira gute baza gusubiza amerwe mwisaho. Byagenze bitero abo ba ndimendime nuva ngo ni abazarendo cyangwa se ni umutwe witwaje intwaro witwa ngo ni ndimendime, wari washatse kuvuga rwose kuvuga ngo natwe tugiye kubohoza gace hariya
hano muri za Karembe ibimwe mu birindiro bya M23 nitumara kubibohoza noneho sasa dutangaze ko natwe twafasha aho hantu ubundi dushinga imitsina dufata umutsina baza barwana bagira bate umusada barasanga rwose baraza kuduha umusada ahantu twamaze kuduharikipera ariho bari kudusanga ariko ntago byigeze bakundira. Amakuru sasa turi gukura ku mbone zacu zihara cyangwa se kuri drone yacu iri hari yaravuga ko ngo baturutse hano bita ngo ni Bushimo. Aha rero Bushimo na gace kari hano muri Pinga barangije barimanura rwose nk'abantu bari muri gahunda cyangwa se nk'abantu bari mukuri barangije barakugendera bataka position M23 iri hano mu gace ka Karembe ahangani muri za Masisi. Ngira ngo nitangazo Kanyuka yarivuzeho turaza kugenda turigarukaho. Njewe ibyo ndi kubabwira ni ibyo nikuriye kuri tele cyangwa se ku kibuga cy'imirwano aho byabereye ariko ari nibyo Kanyuka yatangaje nabyo turaza kugenda tugarukaho ariko ibyinshi muraza gusanga biri muri bingi birimo ndagenda mbagezaho. Uyu mugabo rero cyangwa se uyu mutwe two ngo ni ndimendime wakumanukiye urangije uravuga uti turamutse twatatse position nta tutararya n'inzara tuvanye muri aya mashamba n'iki byose bashobora kutubagira ibisiga burya nta musirikare ushobora kurwana atararya. Barangije ngo barakugendera badoginga iyo defense ya M23 nimvuga kudoginga mwumve ngo bayizengurutse bayikikiye muri make bamaze kwikikira ngo bigira mu giturage ndetse yewe birabakundira ngo tubutike barasahura usanze iri ndaza rya kugeza nubwo ngo hari nabanyoye inzoga bari kuzitiranya n'umustobe ngo hari utuyoga harango basigaye benga twadunda ubwonko ariko ngo twa turyohere tw'imitobe ngo twatundi mu by'ukuri tudasanzwe abandi no bagira ngo ni imitobe sukugotomera inzoga baragenda barasinda bahinduka donc itaka. M23 ntabwo ari yabimenye kuko bari bamaze kudoginga iki cyo tucyumvikano bazengurutse kwanza bayideboruze bayizengurutse bayikikiye bayicaho baragenda bajya mu giturage. Nono sasa bamaze guhaga mu gihe batangiye zangeso zabo mbi zirimo mu by'ukuri kugenda basahura abaturage urumva inka baranyaga ufite inguru batingurwe ntago muyituye siga n'iki byose inu umutungo wa Wazalendo ugomba kuribwaho turaba turi abaturage batangira toya atuwo muco rwose batubwiye ko atari mwiza muri ASM Vetura ntago tugomba kubakundira ko mukomeza kugira ute hakuba mudusahura. Abaturage rero nduru bayikoza kanwa abanyatura rwose cyangwa se abango ni ndimendime bumvishe n'ubundi cyabaheranye cyangwa se ibintu byakomeye icyo bahise bakora niki batangiye kwirwanaho birwana abaturage birwanaho mu by'ukuri ibintu hasi hejuru barangije noneho babonye ko abaturage nta mikino izari ntwaro gakondo basubiza mu nzu bati batangira no kurasa mu by'ukuri bakoresheje imbunda n'ubundi bari bafite batangira gukoresha intwaro bari bafite cyangwa se imbunda ariko ibi ni nabyo byahise bibaviramo gupfa kuko abaturage basaga no bari kugira gute nk'abari gucira amayange M23 bayibwira ko batatswe. Sasa M23 nabo abari bari kuri patrouille bamenya amakuru abagabo bafite ubujyange mu by'intambara ntago bigeze bataka barasa kuko bavuze ati niba irondo ryamaze kwivanga n'abajura se nituramuka turashe dushobora kukurasa mu by'ukuri irondo ugasanga mu by'ukuri twe dufite gahunda kurasa abajura ugasanga irondo n'abajura byose turajyaniranye batahubwa bangaba mu bareke binigure bakora ibyo bakora ariko natwe tugire gute tubarye ambiscade hariya niba hanyura nyine turabafata imbumbe ari bazima nta urusimbutse mu by'ukuri uraba rwabonye nta ugomba kurusimbuka rwamaze kugira ute rwamubonye. Byagenze bite rero sasa ubwo abo bagabo bari bamaze gusahura aya matungo ingurube bazi kubisa urutugu nka George Banete sinzi niba nta nawo zaciye ugutwi n'iki byose inkoko bazikenyeraho ku mukandara ubonye zambe babita ngo nisungura kubita mu mufuka tayari barazamutse bati sasa none reka tubanze tugeze iyi ravitayo maho igomba kuba iri tubone tugaruke dukomeze. Abagabo bakigenda bro ngo baguhuri bakuguriye mu kintu bita ambiscade ya M23 icyo bahakuye ntabwo mu by'ukuri ari byina butasasa nibwo ngiye kubibabwira neza mu kabyumva. Abagabo ngo bari baje biteguye n'ubundi ngo bari bameze nk'ibiharamagara biteguye kurwana ndetse bagatsinda urugamba ariko urumva bitayari bari bagoye muri ambiscade burya gukubitwa n'umuntu utazi ngari kugukubita ari he biragorana bagerageje kurasa ariko biranga barirukanka ibyo bari basahuye barabita
babonye bamaze kubakuramo abageze kuri 3, ifoto hano ndayifite rwose, video hano ndayifite, bamaze kubakuramo abagera kuri 3 ndetse bari bigize igaye rubigize rwose ntiturekura, bahise babona ko mu by'ukuri ingoma zahinduye imirisho, ibyo bibwiye bishe umugambi babanza kujya gusahura mbere yo gukora icyari kibazanye. Barangije batangira gufunyamo abandi bakurikiza iki? Urufaya rw'amasaso. Abatise none biragenda bite? Icyaje guhita kibaho rero niki? Nuko bahise binaga iki? Bahise binaga mu by'ukuri, bahise binaga imigezi, umugezi wa Nkongo wa Mweso, bahise bawinaga bawijugunyamo. Iyi niyo yabaye transport, donc niyo nzira yabafashije kugira ngo bave ahanga bacike M23. Iyo uyu mugezi wa Mweso uba udahari, uyu mugezi nahoze nkurikirana amateka yawo, nsanga ni umugezi munini cyane uciye mu bice byinshi, ariko aho ugeze agace ugezemo wowe witirira nyine agace urimo ugezeho. Niba ugeze Gashuga bakawita ngo ni umugezi wa Gashuga, bayita Rugashuga. Niba ugeze ahitwa za Muhongozi ngo ni umugezi wa Muhongozi. Niyo mpamvu ahanga ngo ni umugezi wa Mweso, buriya hani ku gice cya Mweso. Aba bagabo rero ngo bahise binaga muri uyu mugezi, niyo transport rwose yabatwaye ibatabara, ibakura mu maboko cyangwa se mu munwa wa M23. Babona kugira ute? Babona gucika mu by'ukuri M23. Gusa amakuru aravuga ko abenshi binazemo, sinzi ko banarokotse, kuko abenshi binazemo ari inkomere bari blessé. Ibaze nk'umuntu ari kugenda ari gukuruta akaguru, kuko bakubwira ko ngo isasu burya ryageze mu kaguru, ako kaguru ngo kaba kari gupima toni. Ibaze umuntu wijugunyanye iyo toni muri aya mazi, umbwira ukuntu yaje gukika cyangwa se yaje koga kava muri uyu mugezi. Mu gihe nyine babonaga ko abandi bari bamaze kugira ute, bari bamaze kuraswa. Urumva ko ibyari biri kuberaho karakasa mutwe byari bindi. Amakuru avuga ko kugeza ubu wazarano bava ko ngo aka gace ngo za Gashuga ngo naze ngo baharibeye, ariko nyine ibintu ntabwo ariko biri. Ubwo rero mu by'ukuri nuko byagenze, tayari rwose, nuko nkuko situation yagenze, bakubiswe ku marezo sosiyo. Ndimo ndabona amavideo abari bashaka ngo nabo ngo kugeraho bayobora, kugira ngo batangire abone imbaraga, ndetse n'ubafubwira ati mugire gutya dufatanye, barahondaguwe, birarangiye. Ubu rero ndacyatohoza amakuru, ubwo ndaza kugenda mbabwira n'ibindi biri buze kuba byahabaye. Ndaza kubabwira byose, ubwo ibindi byose rwose ndaza kugenda mbibabwira. Ubwo reka ahubwo kuko dufite amakuru menshi cyane, tujye no mu yindi axe naho turebe ngo bimeze bite, kugira ngo ibintu bigende neza, tutaza kugenda tudoke tumere nk'abari gucunguza uburyo umwete. Reka twigurukire sasa hano muri axe ya Masisi, imeni hano za yes ni hose ni Masisi, ahubwo muri axe ya Rubaya mfite amakuru adasanzwe mbazaniye. Hari umwe mu basirikare nkiri gutohoza izina rye, ariko nashatse kubabwira ibigwi bye, kuko hari abo ndi kubona bari kuvuga amazina agiye atandukanye, ariko nyine nje nirinze, kuko murabizi ko haratufite imbone. Ndagira ngo imbone zacu cyangwa se abahungu bacu, namaze kugenda ntazira uriya muhungu, namaze kugenda ntazira izina rya Kamikazi. Reka dutegereze Kamikazi araza gukora iyo operation ya Kamikazi, none atuzanira iki? Atuzanira izina ry'uyu musirikare waturutse Ikishasa, aje kugira ute? Aje kubohoza Rubaya. Harayibohoza ryari? Cyakoze niba ari umuntu urabohoza, nge namuha uyu munsi cyangwa se umunsi w'ejo, ariko nibiramuka birenze amenye ko tayari na hariya, kuko ntabwo bazaba gihari. Aya ni amakuru rwose nkimba nkwihera, mba ngendera ku cyo ibimenyetso byanjye biri kugenda binyereka, kuko aha hantu hagiye gushya. Mvugira uti hagiye gushya, nyandikira muri comment ngo hagiye gushya. Rero sasa reka mbabwire uko bimeze. Hibu zarahageze, ni narwo rugamba burya ngo bamaze iminsi bari kurwana, ndetse mu bikaba byaragaragaye ko bihagarayeho M23 itari kugira ute? Itari kubatsimbura. Ndavuga hano nyine muri bino bice bya za Gatoyi, aho ngaho rwose za Kinigi. Nyuma yo gukomeza guhandahandaho, mu by'ukuri Gisekedi nawe aya makuru ari kugenda mugeraho.
nubwo ntacyo bari kubivugaho, ariko aya makuru bari kugenda bagira gute, ari kugenda bageraho. Amwe mu makuru nabashiye kumenya akomeye cyane nuko aga kantu ngiye kukavuga rwose muze kunyihanganira. FARDC ngo amahibu ngo hari ukuntu ngo bari bagiye kwataka amasaha y'ijoro. Aka ni akantu nakuye ku mbone zanjye ziri muri FARDC. Amahibu ngo yaragiye kwataka mu masaha y'ijoro, ngo barangije ngo ibyombo byo bari bamaze kubimonitaringa. Urumva bari bamaze kubimonitaringa, ASF turabari kubumviriza, ngo ikintu gitangaje ngo bagiye kwataka ariko ngo bafite ubwoba. None ngo ku byombo ngo bumva ngo komanda ari kubabwira ngo ariko ngo muri kugira ubwoba bw'iki, ngo kandi ngo hari FDLR. Muri makebo nta cyizere ya Mahiba bayifite, kuko baravuga ngo impamvu bataragira ubwoba ngo nuko hari iki, ngo nuko hari FDLR. Imagine, can you imagine? Ubwo rero sasa muri uko kwataka kwabo ibyombo byabo byakomeje kugira ute, byamaje kugenda bimonitaringwa. Ubu makumyabiri na gatatu hariya biriya byombo bari gukoresha irimo irabyumva, even n'umurongo mu by'ukuri ntago ndibuze kuvuga n'umurongo biri gucaho, n'abaturage bari hariya barimo kumva ibyo barabaza rendo donc ziriya FARDC bari gupanga. Mukanya noneho ngo bahoze bari gushwana, ibifidere bahoze bari gushwana, Karapu nyine yahoze iri gushwana na Hibu. Ubwo bari mu masaha yo guteka, ubwo barongera bashima mu masaha ari imbere, barongera badebe ko bashimaho. Ariko rongo ikintu bari gupfa niki, bagiye kwataka nijoro bavuga bati noneho tugiye gufata kara gace bari bihaye igihe runaka rwose ko amasaha nk'atatu ari bube bagize ute, nibarwana barafatiraho nta kurekura ko ako gace baraze gufata haraka Kinigi bari buze kugashyira mu maboko yabo. Bararwana bigeze nyuma Amahiba abonye byanze ngaragengu agengo atabwiye abayefudera basigara bafashe imitsina bari kurwana, kumbi Amahibo yitahiye kare byarangiye yagiye. Efudera yagiye kureba gisanga isigaye yonyine niyo gukukuza abavuna muheto bigendeye. Igihugu nibo bari kugira ngo barwane n'amapeti mu by'ukuri aramutse abonetse ari abararutsinda baramutse batsinze, nta wundi wakwambika iyo midari y'ubutsinzi n'abahibu nibo bahabwa imidari, kuko abandi ni nk'ubufasha ni inyeshyamba. Ariko nyine rwose ngo nibo bafashe iya mbere kugengwa ku rugamba barigendera, basigara abayefudere. Bityo rero mu by'ukuri abayefudere baza bati none aho bigeze ubanza tugiye kujya turarwana twabiziritseho, kuko iyi ngeso mwakoze kuva kera mwongeye kuyigaruka kuzajya mudushyiga ku rugamba. Ubwo ako ni agaciro, ariko nabibwiraga mu by'ukuri uburyo bamaze kohereza umusirikare ukomeye woherejwe, nta kindi kimuzanye, aje gufatanya mu by'ukuri n'abo barwanyi bari hano barimo Wazalendo. Ngo azwiho cyane kuba ari umuntu ushobora guhuza imbaraga ziri aho ngaho, koalisi iri aho ngaho, ndetse ngo akayiteramo imbaraga cyangwa se akanyabugabo, bose bagasenyera umugozi umwe. Donc uyu ni wa musirikare ngo ujye ushobora gukubita ibipindi bari ya GR cyangwa se hano barinda Gisekedi, ku buryo bashobora kumara n'amezi 5 batarabona umushahara, kandi akazi bakaba bagakora neza nk'uko biskwiye, nta kibazo n'iki na kimwe gihari. Ubu rero niwe bamaze kohereza hara kugira ngo yunge izi mpande zombi, ndetse akaba agiye kurwana urugamba. Hari ikindi kintu namashiye kumenya, uri kubaza impamvu ngo Kinshasa ngo FARDC ngo impamvu ngo batari gutsindwa cyane, ngo nuko ngo abagambanaga benshi ngo bakomeje bari kugenda babatoraguramo, ngo basana bari gushiramo. Ubwo aravuga abo bajenerali bamaze igihe bari gufunga ko ari bo bagambanaga, bityo rero ngo nabo ngo nibura ngo ibintu byo byatangiye kugira security, ku buryo ngo amakuru y'iki gisirikare ngo atakiri gusohoka nk'uko byari bisanzwe bimeze. Ngo nicyo kintu kiri kuba motiva ngo kuba M23 itari kubatsimbura. Ariko nje hari icyo nabahishiye cyangwa se nababwira cyo, hari abataraza, hari abo mumenyere guhangana nabo, bamwe murasa kasi cyagatega umutwe akaza yunamye rwose ari kubareba, mwabona ukuntu ari kuza namwe mukavuga ngo turapfuye mugatibika. Abo ngabo ntago barahagera my friend, abo ngabo nje nibahagera nzababwira nti igihe cyanyu cyarangiye. Rero uwo niwe waje ahangaha kugira ngo aze guhuza izi impande zombi, uruhande rwa Wazalendo, uruhande rwa FDLR, uruhande rwa Hibu,
kugira ngo bafatikanye barwane neza. Abarundi ntago baragera aha hantu, ariko ngo bamaze iminsi bavuga ngo none se tuza, abandi bati mwe muretse ntago byari byageraho bikomeye ngo tubahamagare namwe muze. Ntabwo barababwira ngo nibaze babafashe, baracyari stand by class 1, baracyarwana no muri Kivu Amajyepfo. Uko niko ibintu byesitaye, uko niko ibintu bimeze. Mu by'ukuri urugamba ahangaha rukomeje kugira gute, rukomeje kugenda runanirana. Vincent ndimo ndabona arimo aragenda komanga, banza nashaka kumenya uko bimeze. Hanyuma babaza rero bavuze bati uko byaba kose none ntarengwa nyine ntarengwa, ni iminsi donc biha amasaha 72, bivuze ngo ni iminsi 3 yonyine bihaye kuba bamaze kugera neza neza nko mu birometero 5 cyangwa se 6 by'uyu mujyi wa Rubaya, aho handi bazajya basheringa bakaharasa bari kuhareba. Hana ashobora kujya kwicara kuri jomeri, yashyira mu kiringiro akabona ko ari hehe, akabona ko Rubaya ari kuyireba imbere ye. Niho ro bihaye gahunda yo kugera, bivuze ngo ubu bashaka ko bari no kurya mu kanya ukumva ngo birahindutse. Umuhungu wacu rero arahari mu kindi kiganiro, nubwo buno tutabashe kwa tumuvugana dukorana ikiganiro mu kindi kiganiro cy'umugoroba, aho ntuze kugicikwa turaza kuba turi kumwe nawe atubwira uko ibintu byiriwe byifashe nandi makuru mashya ari buze kubagezwa aho muri ibyo bice, haba Kinigi, haba za Cyugi ndetse na Rubaya n'ahandi hose. Vincent ndimo ndabona arimo arakomanga, ariko naringiye kubagezaho ibya hano, naringiye kubagezaho ibiri kubera hano muri Plaine de Ruzizi, ariko nyine nabyo ndaza kubibagezaho. Gusa wenda reka tubanze tumuhe umwanya, birashoboka kuba afite ibindi bintu agiye kujyamo biri gutuma rwose, cyangwa se ari ahantu hatari amarezo, ariko kuvatereka manze ndansoze iya fere hano nkira hari amarezo. Ariko dufite inkuru yindi tugomba kuza kubagezaho n'ubundi rero ibiri kubera hano muri Kivu y'Amajyepfo muri Plaine cyangwa se mu kibaya cya Rusizi, naho hari amakuru tubazaniye. Reka tubanze dushakishe mugenzi wacu Vincent ku murongo wa telefone, ubundi tumanukane tureba n'ibindi byinshi bigezweho hano mu bijyanye na politike ndetse na diplomasi, ndetse no ku kibuga cy'imirwano. Vincent wiriwe neza, urakomeye? Wiriwe neza Saita. Nabonaga rwose urimo kuntera sinyare cyane umbwira uti ugeze kutambwira ngo umpakanya ndipure. Umwanya rero rwose ubu tayari ukaba umaze kuba uhabaga, tukaba indi minota tugiye kuba turi kumwe mu kiganiro. Vincent twihuse rero, wenda usanze ndimo ndagenda ngaruka ku kibuga cy'imirwano uko byifashe, ariko wadufasha nk'umuntu wamaze gucisha amaso muri itangazo rimaze gusorwa na Lawrence Kanyuka rigendanye n'imirwano wenda cyangwa se n'ibitero byavuzwe hariya muri Axia za Kicanga, ukabitugezaho kugira ngo abadukurikiye bumve ko bifite aho bihurira cyangwa se kubumve isano ry'ibyo nahoze nanababwira, kuko nge nahoze mbabwira operation y'abasore banje baba bagenda baduha bari hariya n'ubundi aho biri kubera. Ntabwo yumvise neza. Tubwire kubijyanye n'ibyo Lawrence Kanyuka amaze gutangaza ku mirwano abaye iyo muri ziriya Axia za Kicanga iyo ruguru. Olala, sinzi rwose umutaramu, irimo ndabona telefone irimo iragenda isimbuka, irimo iragenda isimbagurika. Reka dusamarizinga tumubwire ahita byihutamo kugira ngo affaire irangire neza. Vice urimo uratwumva neza? Ndimo ndakumva ubu. Vice tubwire byifashe bite ubundi itangazo rya Lawrence Kanyuka riravuga iki? Itangazo yarabaze gusobanura kuri Karende uburyo aba FDL bahinjije. Yego. Aba barwanya muri FDL da genda bakoreye icyo nakita ubucengezi. Mu bice byinshi bitandukanye nyine bya Repubulika Demokarasi ya Kongo, cyane cyane ibice birimo M23. Yego. Ko FDL ndetse na Wazalendo bafatanyije ku cyumweru ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu 2026 mu masaha ya saa 4 z'ijoro binjiye mu gice cy'umudugudu bita Maremo. Yego. Ndetse n'agace bita Karembe. Ni agace gaherereye muri teritwari ya Masisi na Warikare. Yego. Kagaragaza yuko ababitanyi rero binjiye muri Maremo bakica abasivile bagera muri batatu, abandi batatu bakaba barinda, abandi batatu bakaba bakomereka cyane. Akavuga yuko kano gace ka Karembe n'ubundi hasanzwe hagaragaramo
bamwe mu ba FPR bagenda bagaragara mu bihe bitandukanye ko naho nitwe abasivile bagera muri 3-9 bagakomeretswa. Yego. Avuga ko hari n'abandi banashimuswe mu bihe bigiye bitandukanye nk'uko kubitangaza bigaragaza. Aravuga rero ati mbere y'uko basubira iyo bari baturutse barabanje barasahura biba abaturage mw'ino midugudu cyane cyane imidugudu ya Bweru. Ati kugera batwaye inka 11 z'abaturage barazitwara barazijyana. Ati ibyo rero bigaragara yuko aba FPR bafatanyije n'ingabo za leta bafatanyije n'abazarendo bakomeje kubiba umutekano muke ndetse no gukora ibikorwa bibi mu bice bigenzurwa AFC/M23, ariko akagaragaza ko ibintu bikomeje kwiyongera nyine ko batazemera yuko bikomeza kubaho, ko bagiye gukora ibishoboka byose bakarwanya ino mitwe ndetse n'ubutegetsi bubi. Ko numva ibintu biri aho ngaho bitari buze koroha vise, niba hajemo n'ubusahuzi byo ni ibindi bindi, urumva ko ni ibindi kabisa. Ubundi n'umutwe w'abazarendo ko bameze mw'ino minsi akenshi natekereza ko kugira ngo babone ibyo kurya biba bigoye cyane ko leta nta bijira agenera. Babwira ati mwe twaye imbunda mugende turwane, niba mufite imbunda nimuzabura amafaranga, nimuzabura ibyo murya, nimuzabura ibyo munywa. Ntabwo yuko icyo baba bakoze ari ukubashora mu baturage, noneho bo bakajya kwishakishiriza ibyo barya ndetse n'ibyo bakoresha. Ari nayo mpamvu ubona ko amaduka menshi, imirima y'abaturage, amatungo yabo, induri zabo kenshi na kenshi bikunda kwibasirwa n'abo mu mutwe wa FPR ndetse n'abazarendo, yaba ari ukwiba amatungo yabo, yaba ari ukuyica. Ubona ko bakunda kubikora kubera ko baba bafite n'inzara ahanini, kuko nta buryo bw'imibereho bafite bufatika. Aha vise, nabonye rero wa mugabo wa mu ambasaderi rwose w'u Burundi wo mu Bubiligi wavuze ku bijyananye n'ibitero ngo biri gutegurwa ku Rwanda. Nabonye ambasaderi Olivier Nduhungire, minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda, rwose abigarukaho agira icyo asubiza uyu mugabo. Byifashe bite, n'iki tugezeho ibyo ambasaderi Olivier Nduhungire yasubije mu by'ukuri uyu mugabo? Yenda ku bantu batibuka ibyari byatangajwe n'uno mugabo Terence Biranije imbere wo mu Burundi, akaba ari ambasaderi w'igihugu cy'u Burundi. Ahubwo sorry ahubwo Nduhungire nawe ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga, rero vanga ambasaderi ni minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ariko nibyo na titire ko ambasaderi byarayifite nibyo. Okay, ni sawa, none ntago narashe imbogo. Ni minisitiri ariko akaba na ambasaderi, kuko buriya abonye titire ambasaderi ntabwo ugishira, igomba guhoraho. Ugomba guhoraho rwose. Komeza rero twagiye. Genda batibuka ibyateye ibyo yavuzeho byatangajwe n'ambasaderi w'u Burundi mu bwami bw'Ububiligi. Yego. Ambasaderi witwa Terence yari yatangaje ko imitwe yitwaje intwaro irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda wundi w'1996 ko ishobora gutera u Rwanda kugira ngo ikureho ubutegetsi. Urumva mu magambo yavugaga ko bashobora no kwishyigikira kugira ngo ubutegetsi bw'u Rwanda bubeho, aho yagaragazaga ko u Rwanda ari rwo ruteza akaduruvayo n'imvuru muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Yego. Akavuga yuko utaka amahoro ategura intambara, kugaragaza ko u Rwanda ururimi rwumva ari ukururasa ndetse no kurufatira ibihano. Aho yabwiraga Ababiligi ko nibatabafasha ko mu karere bazishyira hamwe bakarwanya umwanzi nk'uko yabyise. Olivier Nduhungire rero ambasaderi ndetse akaba na minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane bw'u Rwanda, yagize icyo abivugaho rwose. nawe ubutumwa ahita anyuza kuri X asubiza bamwe mu bari banditse ubutumwa bwanditswe bwavuzwe n'uyu mugabo. Aravuga ati mu gifaransa cyiza ati que l'ambassadeur burundais accrédité au royaume de Belgique se promesse, malgré les types diplomatiques et d'autres deux confiants, de faire pleinement une telle déclaration islamique contre un État voisin, promettant de soutenir une attaque de génocide contre le Rwanda. Cela devrait interroger. Dushyize mu Kinyarwanda aravuga ati userukira igihugu cy'u Burundi mu bwami bw'Ububiligi kumfata akavuga ibintu nk'ibi n'akamaramaza, ati kandi azi ibiranga abadiplomate atabizi neza. Ati ikindi
ati ni ibintu rwose ubona yuko bigize amagambo yo yarutwitse bategereje gukongeza ati kandi abizi ko ari bibi ati rwose gutinyuka gushyigikira umuntu wagira nabi mu gihugu cy'umuturanyi ati igihugu cy'umuturanyi cyawe ati ukemera kuzafasha umutwe w'abajenosideri wa FDLR ati gutera u Rwanda ati ntabwo bikwiye kurangirira abatutsi birozwa wegaragaza ko akwiye kuba birozwa kuko ibyo yatangaje mu by'ukuri uburyo bumwe bibangamiye imijyi ndetse n'imikorere y'abadiplomate kubera yuko ibiranga abadiplomate buriya babuze imvugo nyinshi za rutwikiriye yego abadiplomate buriya batumye kubanisha ibihugu byabo kurenza uko babiryanisha rero igihugu cy'igituranyi mu Burundi kuba cyashyigikira umutwe cyane cyane noneho ukizi ko ari umutwe w'abajenosideri ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda kuza gutera igihugu no kwica abaturage ni ibintu bigize n'icyaha ku buryo uko abivuga ko yagakwiye kuba bibazwa cyangwa na leta ye ikabimubaza u Rwanda rutayimubajije cyangwa n'inkiko zitabimubaza ibyo yavugaga rero ni nk'ibyo ariko ntibyahereye aho gusa uko ambasaderi w'Uburundi muri Union Africaine ni ambasaderi w'Inyamitwe yahitaga kuri iki nawe asubizanya na minisitiri Olivier Nduhungirehe aragira ati mu gifaransa nawe cyiza rwose gituma interview de l'ambassadeur Naila Terence a été sorti de son contexte et troqué pour lui faire dire ce qu'il n'a jamais dit. Son message était pourtant clair. Le Burundi n'attaque jamais ses voisins, mais il a le droit et la capacité de se défendre, mais attaquer. Dukiza mu Kinyarwanda aravuga ati interview yatanzwe na ambasaderi Naila Terence ati yarahinduwe rwose ati yakuwe mu buryo yashakaga kubivugamo n'uburyo yabivuzemo ntabwo ariko bwatangajwe ntabwo ubutumwa bwe rwose Nduhungirehe yatangaje cyangwa n'abandi bavuze atari byo ashaka kuvuga ati icyo yavuze kirumvikana kandi ku buryo bufatika ati yavuze ko Burundi butajya butera ibihugu by'abaturanyi atari ku igihe bwaterwa bufite uburenganzira n'ubushobozi bwo kwirwanaho no kw'ibyo bitero urumva ko araza asa n'ushaka gusiga amavuta ibyavuzwe n'uyu mwambasaderi wabo ariko agaragaza ko nta cyaha kirimo cyangwa atashatse kuvuga ko yashyigikira umutwe wa FDLR cyangwa abandi barwanya ubutegetsi ariko wakumva amagambo yavuze ukumva nyirizina wa mugambi n'ubundi umaze igihe hagati y'Uburundi ndetse n'Ububiligi n'ibindi bihugu bitandukanye kugira ngo bagirire nabi abanyarwanda ndetse n'ubutegetsi bw'u Rwanda. aha reka ubwo tuze kureba uko amaherezo y'ibyo bintu ari buze kugenda kuko urumva ko bisa n'abiri kugenda byaguka ni kwa kundi umuntu avuga ibintu azi ngo birapfa kurangirira aho visi agashiduka rwose yakoze amakosa akomeye cyane uyu bashobora no gutangira ku bitabaye bya bintu nyine by'Uburundi ubona n'ubundi baba bakora ibintu badashaka no kubihishira uyu bakanamukambakambyeho da ubona ari ikinyarwanda uri umunyarwanda aravuga ngo umanika agati wicaye wajya ukamanura ugahaguruka aya magambo yo ntabwo azagenda gutya gusa oya yo nta nubwo bizamusaba guhaguruka ibi byo yamanitse kubigira ngo bimanure bisaba no gusimbuka nangwa se byangwa ugashaka n'inzego rwose ukurira urwego kugira service tukomeze tunajyaniranye mu Burundi andi makuru havugwa nayahe mu Burundi ibindi bivugwa nuko Evariste Ndayishimiye n'ubundi byatangaje mbona ko asaba yuko ngo umuryango w'abibumbye akanama gashinzwe umutekano ku isi kagakwiye kuba gahindurwa Burundi nyine Evariste Ndayishimiye akaba narongoye ishyirahamwe ry'ubumwe bwa Afurika arabisaba avuga yuko abona ko igihe kigeze kugira ngo aka kanama gahinduke bamwe mu banyafurika bongererwe imyanya akaba atuye bwa mbere tubisaba nk'abategetsi bo muri Afurika yuko akanama k'umutekano ka UN gahinduka noneho kakagira ukundi atunganywa mu buryo bwiza aravuga ati twebwe turabona igihe kigeze kugira ngo Afurika ibonemo imyanya ifatika ndetse tera no gukoreshwa mu buryo bwo gutera ubwoba
abaturage cyangwa ibihugu bimwe na bimwe kubera ingingo abanyamerika bashaka ko zishyirwa mu bikorwa cyangwa abandi. Ubona ko bashaka ko bihinduka nubwo yenda bigoye kuba byahinduka, ariko harimo n'abanyafurika bamwe bagiye babigaragaza ko byagakwiye kuba bihinduka. Akanama k'umutekano ka UN uko gateguye ndetse n'uburyo gafata ibyemezo byose byakwiye kuba bisubirwamo bigahindurwa, ariko na Afurika ikagiramo imyanya ifatika nk'uko abanyaburayi ndetse n'abandi bafite imyanya ifatika. Aha, nguko rero ngayo. Reka ubwo tuve mu gihugu cy'u Burundi dusimbukire no mu yandi makuru, kuko amakuru ni menshi cyane. Vise tusibukira mu gihugu cya Kenya. Kenya ngo abarinda perezida bahinduwe, hanyuma ngo bahinduwe rwose ikitaraganya. Cyagenze bite ibyirihindurwa ry'aba bagabo? Muri Kenya abarinda perezida Ruto bahinduwe igitaraganya. Umuyobozi mukuru wa polisi ya Kenya Douglas Kanja Kiloto yahinduye abayobozi nyine b'umutwe wa polisi barindaga umutekano wa perezida William Samoei Ruto, nyuma y'aho abaturage abatiye muri bumwe akamugeraho ndetse akamufata ku rutugu. Ibi byaba ko perezida Ruto yahaga ubutumwa abaturage bari bari mu isengesho ryo gushima Imana mu gace ka Gansi ari mu karere ka Kilifa. Byabaye ko ku cyumweru kwa 24 Gicurasi 2026 umusore yacitse abarinda uyu mukuru w'igihugu amusanga ku ruhimbi amukora ku rutugu. Mu mwanya muto rero abashinzwe umutekano wa perezida Ruto bahise baramukura baramujyana baramumarura. Ariko amakuru twaje kubona rero nuko ushinzwe polisi yahise amenya iki kibazo, kiza guteza impaka ku myitwarire nyine abashinzwe kurinda perezida Ruto, kuko ni kenshi abaturage baca muri bumwe bakamugeraho. Muri uyu mwaka rwaze kuba nibura inshuro zirenga 3. Kandi atangaje ko nubwo abashinzwe umutekano bakuye bwangu uyu musore aho perezida Ruto yavugiraga ijambo rye, ngo uburangare butuma umutekano w'umukuru w'igihugu uvogerwa abutagomba kwihanganirwa, kandi ko ari ikibazo gihangayikishije cyane. Uyu muyobozi wa polisi ya Kenya yatangaje ko yashyizeho itsinda ryihariye rishinzwe gukora iperereza ku buryo uyu musore yageze kuri perezida Ruto, anateguza ko hagiye gukorwa impinduka mu barinda uyu mukuru w'igihugu. Umuyobozi wa polisi ya Kenya yatangaje ko yashyizeho iryo tsinda ryihariye rishinzwe kumurinda, kandi hakabaho n'indi yashyizeho rizakora iperereza ku buryo uyu musore yageze kuri perezida, bakavuga bati yashobora kuba yari yanatumwe. Ibyo byose rero nibyo bagiye gusuzuma, akamutegereza kuri icyo rugenda kizava mu iperereza abarimo bakora. Muri Uganda byifashe bite Vise? Tugezeho amakuru ari kuvugwa muri Uganda ku bigendanye na Ebola, ngo naho ibintu bishobora kuba byamaze guhinduka. Muri Uganda nuko hamaze kugaragara abandi bantu 2, ariko noneho b'abaganga banduye icyorezo cya Ebola. Mu itangazo ryasohowe na Minisiteri y'Ubuzima ya Uganda, bavuga ko abaganga 2 rero b'i Kampala mu bitaro byigenga byari bishinzwe kuvura abarwayi ba Ebola baje gufatwa na kino cyorezo nabo bakandura. Ubu ngubu ko barimo bakurikiranwa ku buryo bwihariye kuko bagaragaje ibimenyetso bifatika. Rero iyi ndwara ikomeje gufata intera ndende kandi ikomeye, bishobora no kuzateza ikibazo. Barabigaragaza rero mu gihe n'ubundi abantu benshi bagiye bava muri Kongo bakajya mu bindi bice bya Uganda bagiye batangwamo Ebola, bagatangaza ko bafunze imipaka, ariko n'ubundi ntibikemure ikibazo mu buryo bufatika hagati y'abanyekongo bajya mu kino gihugu cya Uganda, yaba ari abagiye kwivuza, yaba ari n'abakora ingendo, kuko bafite izindi nzira banyuramo bakisanga n'ubundi bakwirakwiza kino cyorezo mu kino gihugu. Sinzi Vise niba hari izindi update wazitugezaho mbere yuko tukurekura rwose tukareba ukatugezaho hirya no hino uko byifashe, ubundi no sasa tukategura n'andi makuru yo mu yandi masaha. Yenda kamera ku inkuru ya perezida Museveni nawe yasubije umunyamakuru Nzuru Mendamu wavuze yuko nta bushobozi afite, ko ari umusaza w'imyaka 82. Mu karere karamusubije ati ngiye rwose ndakomeye, mfite ububasha n'ubushobozi bwo gutera AK-47 mwirinda ndetse
karinda n'igihugu ni ibaruwa ndende yamwandikiye ku itariki 26 yandikira uno munyamakuru amubwira ati nubwo urumbo uri inshuti n'umuhungu wanjye Dukene Rugaba atari ufite uburenganzira bwo kunenga igitari cyose no gutuma abashoramari batunyuza mu ijisho ati mfite imbaraga ku buryo nafata ikaramu nkarwana ku gihugu nafata n'imbunda nkasubira kukirwanira ubona yuko yamusubije mu magambo akomeye kandi agaragaza no kumukebura mwafite rwose n'amayida aracyahari ku buryo yarekura rushe rwose ibintu bikaba ibindi bindi. Ikindi ni uko Iran na Amerika biranugana ko bashobora kuza gusinya amasezerano ndetse n'umuhora ugafungurwa nubwo Amerika itangaza ariko Iran nta kirabivugaho ariko amakuru agaragara nuko bishobora kuza kugeraho no kumvikana hagati ya Iran ndetse na Amerika bitagira amasezerano bigeraho badahuje. Numvisha ahubwo ngo umuhura abanza bamaze kugurada ntabwo baragurura na Amerika bivuze Iran nta kiratangaza turacyategereje kureba Iran nayo igira ikitangaza kubera ko hari kondisiyo yashyiragaho zigomba kubahirizwa Amerika nayo igashyiraho izindi kugera iyi saha Amerika niyo iri kuvuga Iran nta kiratangaza biroroshye yuko rero Amerika yatangaza ibyo ishaka ariko bitashyizwe mu bikorwa nk'uko n'ubushize bwagenze batari bumvikana batari bayasinya noneho Amerika ikabanza kubivuga ariko bitaragerwaho nyirizina nk'uko n'ubushize yari yabanje kuvuga ko Iran ari yabasabye ko bashyiraho agahenge Iran ikaza kubivuguruza mu minota ya nyuma wasanga na Iran n'ubundi iza kuza ivuguruza ibiri Amerika yatangaje yuko umuhora wa Hormuz wafunguwe ikaza kuza ibihakana. Niba nta zindi updates rero Vincent ubwo twakurekura tukaza kugenda dukomeza n'andi masaha tureba n'andi makuru aribuze kubagezweho. Murakoze cyane. Ngayo nguko rero bakunzi ba Eugene Official rwose nuko update twabateguriye zingana ubwo andi makuru rwose turaza kugenda tuyabagezaho mu masaha ari imbere tureba rero amakuru araza kubagezweho haba hano muri aka karere k'ibiyaga bigari tureba hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uko biraza kuba byifashe cyane cyane tugenda tureba ku mirongo y'urugamba ndetse no mu bijyanye na politike ndetse na diplomasi. Reka rero tubashimire cyane mwe twabanye tubabwire ko andi makuru arakagaruka mukomeze mu rugerwe na gahunda zacu turabakunda cyane. Ciao.